Ibi ndabimenyereye, hano hari ukuntu ibintu babicyurika nyine, ako ngira ngo nasabye imbabazi ubuyobozi bwa Kiyovu na Kirehe. Ntabwo nigeze mbivuga nyine ko ndimo ndasuzugura Kiyovu cyangwa Kirehe. Ndi umusportif, ndarespekta amakipe yose. Hari abakinnyi beza, ariko ibyo nashaka kuvuga nyine ni ukuvuga nyine ko abakinnyi bari bameze neza. Umva ko nta mwanya nari mfite, nibanze cyane ku bakinnyi barimo gukina. Hano ubonye abakinnyi barimo gukina, abenshi bari muri APR, hako ntabwo nigeze mbivuga mvuga ko ndimo ndasuzugura Kiyovu cyangwa ndimo ndasuzugura Kirehe, ko gusa hari ukuntu babi interprete nabi, ariko nasabye imbabazi. Nta bintu byo gusuzugura Kiyovu, ndayirespekta, amateka yayo ndayazi.